Sohoje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari ukuntu umuntu arota inzozi mbi pe, si no kuba ari mbi gusa wenda ngo birangirire aho ngaho, ahubwo no mu bitekerereze no mu mitekerereze ugasanga ameze ukuntu. Kuko nk'abantu barota birukankanwa nijoro, wenda n'ibisimba runaka, inka zibirukaho baravunagurika. Mbese umuntu arakubwira ati navunitse, haha ndongera ngo nagenze urugendo rurerure cyane. Cyangwa se bakarota barya, kurota umuntu arya ntago ari byiza. Yego ntago twatinda ku nzozi cyane cyane cyane, ariko kandi nta nubwo twazisuzugura, haba mu mwuka cyangwa se ku mubiri. Hari ibimenyetso bigenda bikugaragaraho ko wagizweho ingaruka n'ibyo uraramo. Nk'uko nabibabwiye cyangwa se nk'uko mubizi, hari igihe kigera umuntu imbaraga zo gusenga zigacika pe, intege zigacika burundu. Bitewe n'iki? Nk'aba bantu bahora barugwa buri munsi, uyu munsi ari hasi, ejo ari hasi, uyu munsi bamuterereje ikejo iki ngiki, mu bana byanze, mu kazi byanze, mu rugo byanze, mu muryango byanze, impande zose byanze, no ku rusengero ahungiraga bari bamwe byanze, ukabona byanze pe. Ahangaha imbaraga zo gusenga hari igihe zigenda ziba nkeya, kuko turwanirirwa n'Imana kandi tugashobozwa byose na Kristo uduha imbaraga, nta kintu twishoboje pe. Ariko bino bintu iyo bimaze kukubana byinshi, igihe kigeraho ukiheba, noneho wenda umutima w'umwe ukajya ukubwira utari ku bundi, urarwana n'iki? Iturize nyine igihe nikigera Imana izakwibuka. Nibyo koko izakwibuka, ariko bino bintu birashegesha. Zino nzozi rero ziravuna cyane cyane mu mitekerereze. Iyo ubyutse ugasanga warose inzozi nk'izi ngizi, urabyuka ahariho hose. Murabona ikirenge cy'ibumoso cyangwa se ubwo kiri ku kaguru k'ibumoso, birumvikana ubwo abadafite akaguru k'ibumoso mwazakoresha ibindi mu byo nababwiye. Yesu, kuko byanze bikunze ntabwo babura. Hanyuma ugahagarara hasi, ugakomeza ikirenge mu isengesho uri gusenga, ukora icyo bita gusyonyora izo nzozi. Ugasenga uvuga uti sicyonyoye umwuka uwo ari wo wose uri inyuma y'iri hungabana rindiho, uri inyuma y'izi nzozi zidafite icyo zisobanuye, uri inyuma y'ibi bintu ndaramo, ibirara binyirukaho, ibirara binzengurukaho, mbese ibyo ndarankorerwaho byose. Hari n'ukuntu bashobora kuba bafite ibyo bari kugukoraho, noneho ukarara muri za nzozi, kumbi bo bafite ibyo bahori gukora, ubwo nyine bo baba barangije ibyo bakora. Sicyonyora ntabwo ushobora gusyonyora iki? Gusyonyora hari abantu batari bumenye ibyo ari byo, ni ugufata ikirenge ukagishyira hasi, noneho ukakizengurutsa nko ku kintu wenda ushaka kumena nk'icyo kintu. Noneho nako ntabwo ari ukuvuga ngo ubushaka, ahubwo uri kumena icyo kintu kandi ukoresheje ikirenge, kwa kundi wenda ushobora nko gushyira akantu hasi ukagakandagira cyane n'ikirenge kagahita kameneka ku buryo katari bunasubirane. Bishobora kuba ari ibi by'inzozi cyangwa se ari n'ikindi kintu ubona kikubangamiye. Muzabikore gutyo, gutya nibura iminsi irindwi muzambwira uko byagenze. Nta kintu kigaruka mu buzima bwawe. Sicyonyora ibyo udashaka, sicyonyora ntabwo bizagaruka. Ikirenge cy'ibumoso ntabwo ari ikiburyo. Hanyuma cyangwa se wenda nko ku muntu uzi neza afite amakuru y'uko ibyo byose wenda barara babikorera nk'aho ngaho, hari abantu batuye ahantu hadakingwa, nyine ahantu hatari ibipangu batuye, wenda baba bafite inzu bakinga bakinjira mu nzu, hanze harara hagenda abantu babonetse bose, abantu babishatse banyura aho ngaho, cyangwa se ari ku nzira. Ushobora no kuba ari mu gipangu ariko ntawe umenya ahantu umuroza anyura, ntawe kandi ushiduka hari ibyo bakoze aho ngaho, ntubuze igihe babikoreye byonyine. Iyo kuri uyu mweyo dukubuza, iyi myeyo ikubura mu mbuga, iyo ukuyemo kamwe ukakaraza imbere y'urugi, imbere y'umuryango usohoka, wenda nko kuri saro cyangwa se n'uwo mu gikari, ahariho hose wa muntu araza akanyanyagiza ibintu asanzwe anyanyagiza, iyo bikandagiyemo nta kintu. Ariko kandi byuka wacagaguye izo mbaraga zose,
ukandagire mu birenge bya umva bya kumuriro aba ari byo bitwika bya bintu baje kunyanyagiza aho ngaho cyangwa se wenda ushobora no kunyanyagiza kunyugakeya birafasha kimwe mu byo wakora muri ibi ngibi ubona impinduka vuba kandi byihuse hahandi umuntu ubigukorera akureba akavuga ati uyu muntu ibintu akoresha ni ibiki ni ibiki byihisha inyuma yo kuba ibyo nkora byose bipfubusa mwakoze kubana nange ukunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no kubandi ndabakunda cyane imana ibarinde.